nge nabwi hari umumotari wari untwaye ndamubwira tuzi ko kano kanya wowe umutima umutima njyanama wanjye umbwiye ngo nisimbuke ino moto nayisimbuka yego umumotari kibazo kiri mu maginyi nikabucura abiwabo bagakunda kubi nikabucura abiwabo bagafuhira bubi ibyumubwira byose ntaribi ibyumubitsa byose ntabivuga yabigize ibyizerwa ankura mu bwibone yabigize ibanga reka mubwire niba ari uko byumva ibyo bintu yatuma musuzugura kurusha yego ariko reka nkubwize n'ukuri yego ni papa wanjye ariko atanavuga ibyo bintu melodi impamvu namuremyemo impamvu arasinziriye nawe ukuntu ngaho reka mbivuge mu kinyarwanda cyiza turi kumwe kandi na Samsung 250 y'amafone meza cyane nimba ukeneye fone nziza gutyo bikore uce hariya mu mujyi 0788 631 911 ubundi bakwakire no muri Musanze by the way twafunguye ishami rya Samsung 250 amascreen meza cyane turayafite yewe amafrigo n'amakwiziniyeri ni bon cyane ni sawa rero kugira ngo tubigukorere gutyo n'utugurira tugwana bonoma ya internet ku gicuruzwa cyari cyose tuguriye hariya muri Samsung 250 nizere ko muri meze neza aho muri hose mwe mubana natwe umunsi ku wundi iyi ni MI Empire Granules nuko tuwazanye cyitwa MI Chopa nizere ko show ya mbere yabagezeho mwayikunze rero n'ubundi dukomeje kuganiriza abantu nk'ibisanzwe hano mfite ya mpano wa boy bimeze bite wabo meze neza kabisa ariko shaka mwana none wagiye bishushanyaho koko waritatse kuyanditseho cyane yama niyanditseho cyane antusuko egoko cyagenze bite nahinduye isura nyine imisarabe mwimu muhogo nta mpano ko ko waje kigali mwana ibintu utabifite ibi byari indoto zanjye nyine igo bivuza kuzigira gute kabisa hari n'ibindi bitaraza egoko bihe none ugiye gukora iki dore watoboye amatwi utubura izuru wita tatuwaje asigaye iki asigaye azindu zagenda ubibona bise ndabikubwiye njya kubikora oya n'ibindi zagenda ubibona nyine gake gake bise bindi bizaterwa n'ikinye n'ikuntu ibihe biri kugenda urimo kuryamana nabo muje imyumvire gusa ibyo bintu ntago nabikora ngiye reka nkubwire hari ibintu nkora ni ibintu nge narotaga ibyo sinigeze mbirota sibyo nge nkora ibintu nkuri ngenda njya mu nzozi zanjye byari bimeze biturota urota tatuwaje njyewe nyine narirebaga nkabona nyine nge nikigera nkabona ubwo bushobozi bwo kubikora nzabikora kugira ngo mbashe atagiye kubeshya abantu koko ko muzana mukabeshya abantu wari warabuze ubushobozi bwo gutobora izuru koko suru shinge sukujuma bwo nkagitobo niyo myumvire yari itarangiraho cyangwa ngo nibari bazi gutobora amazuru kubyo ari ibintu bajya gurota uvuga ati nzaritobora oya ntago byabaga bisaba amafaranga menshi se nabyo ntabwo bisaba amafaranga menshi bisaba imyumvire yo kubyumva kabisa ukumva ko nubwo buribwe ukabwanzuka bwakira ukumva ko ryatoboka ukumva ko rwose nubwo buribwe wabucamo kavuga uti ngiye numva ryatoboka kabisa numva ibi bintu mbikoze ntaribi iyo myumvire ukabanzuka yigira iyo ubigize rero bihita biba nko kugira utese nko kugenda aho bagutumye mbese utagiye aho tumye aho wijyanye yego hawe kandi ngoko rero kibumenti ziragwira kibumenti y'umwengeze kuzuru abantu baritinya kandi uranabyo bafite gutinya baratinya siki baratinya se baratinya ntago ari ibishushanyo abantu ni igishushanyo wazana kibika ibihe byose ariko umuntu ntago ari igishushanyo umuntu aragenda subizi umuntu aragenda kandi n'umuntu arakura yego hari igihe rero ntacyo tubika
ntacyo duhomba ntacyo aya murahomba se ni muhomba baho ah ntacyo muhomba duhomba siki ah ubu ngubu ibintu byose koza birunguka njewe turi kuvuga ku matatu waje no kuntu wenda sigaye nsaku nuri kumbona guhera ku birenge kugera ku mutwe no kubirenge hariho tatuwaje ubuse nambara gacongo derukane nambara congo aya urutabona amafaranga menshi Nagari ikibazo cy'amafaranga ni ikibazo cy'imyumvire. Ah, cyangwa se barayumva bakahita bayambara. Cyabarayigura. None se sari umuntu ufite amafaranga ariko utabasha kuyigura. Awe. Ibintu byose ni akabayikunda wenda. Eh, nabyo birashoboka. Cyakoza yama. Ateye imbere. Mu myumvire. Nabona rugiye kuganya. Oya, mu myumvire. Rugiye kuganya wateye imbere mu myumvire basi myumvire ari kandi ho n'inzazi wateye imbere mu myumvire usigaye wumva neza nako ni sawa cyane ufite n'indirimbo nshyashya ariko tugiye kwijambya twiganirire gakeya iminota dufite hano twitere story tunaganira ku ndirimbo ufite yitwa bucura awari n'izindi ndora koze mu minsi ishize arimo nabonye irimo abakobwa benshi bambaye ubusa ndi kwikubita gifite EP twe inkomo bambitse ubusa barabyemera rero bira bintu nta nubwo ari njye wabikoze ni izina njyewe buriya birangirira kuri audio nagari team njyewe ni video director nagari njyewe kuko arega nanjye ndareba ndamubwira ati henda audio umva ibihwanye niyo audio nguhaye ibyo ampaye rero nibyo nakira kuko si byo nkora njye ntabwo nkora video sinamenya ngo barahera he bira nibyo abayampaye agira ngo rekubwira umuntu utaba mu miziki shahari ni mukazana ngo mutubeshye turi kuganira n'umunyamakuru ntabwo bifitemo ibitekerezo gute se ko warabose warabagigiye mukaganira bamukana bishyura bakaza muri video yawe njye wenda nugira nimukorana n'umukobwa umwe wenda wakoze muri video zanjye akumva ko njye nigeze musaba ngo wenda aze muri video yawe muri video zawe murazanye ntimuziranye ntabwo tuziranye bari abakobwa bose bambaye iriya myenda muri video yawe nta n'umwe muziranye nta n'umwe mfite nimero yiwe aho nabyumva niko bimeze Rebo ndabizi kumwatandukanye ariko reka nkubwire ukuntu ibintu byari bimeze n'ubundi ntago wenda twabyitaga Rebo ariko hari ni mu rugo ni famiye kareka ni ukuri komeza utubwire wari ukiyirimo nari iyo famiye so yari inde nyoko yari inde Nane se ndi kukubwira ibintu wewe bazi ibyo ndi kukubwira muri iyo famiye twita Rebo twebe nyoko yari inde so yari inde njyewe mpamvu myita famiye si urayizi ni ukubera yuko ubundi se reka nkubaze banamugari si ubuntu wigeze kumva ngo ariko ukansubiza ukambaza nyuma ngo yampa nkusubiza iki papa wanjye na mameri wanjye bari muri iyo famiye hari umuntu uza akakubera byose ariko akanakubera n'abavandimwe akakubera siko akakubera iki umuntu umwe buriya rero ko byagenda kose nyoko ntiyapfa kugusiga ko yagusize uwo muntu wakubereye byose impamvu reka mbyite ntabwo yansize arega habaho guhindura page n'abasoma ibitabo urasoma ugahindura ibintu ukajya ku kindi kintu mbese buri page yahindutse ntacyo gusoma yagiye mu bindi yagiye mu bindi bitari imiziki kandi si uko twatandukanye wigeze se wumva inkundurano yanjye nawe aya aya ahubwo depresiyo yo gutera abonye iyo muri ayitura melodi ndavuga nti melodi ahuriye n'abagufashaga koko wabonye ntacyo wamutwara numva uri kwitugishwa melodi ariko se reka abantu baragutashye baravuze bati turabona nta nyungu kurimo barakwihoreye depresiyo baguteye ugiye kuyitura melodi nago biriya bintu navugaga ni reyalite reyalite yiyi reka nyigusobanure nawe ndabona byagatubanza nyibwire ku Rebo yayo mwatandukanye Rebo irahari TB Music irahari yego ariko iyo TB Music ntago yari iyobowe n'amarobo yari iyobowe n'abantu yego kandi abo bantu umuntu ahura n'inkomyi runaka umuntu afite ibindi bintu ajyamo umuntu ahindura miriye umuntu
umuntu ahindura imikorere umuntu ahindura abantu bakoranaga akajya mu bindi nuko byagenze aho yashoye bitunguka arabireka nta n'inyungu yarabitezemo ariko nta nyungu yarabitezemo yarakwifashirizaga gusa yaranyifashirizaga nk'uko nawe kano kanya uri kumfasha nk'uko n'undi muntu wese yaza akakwifasha akamfasha kandi nawe yagiye anytime wajya kubona anytime kandi no mu bikorwa byanjyarega murashobora kutaguha amafaranga ariko akagufasha ikindi kintu kirenze amafaranga igitekerezo igitekerezo reka kora hano uzi ubwenge wowe baguhaye ibitekerezo sha igitekerezo ikibazo bimaze cy'ibitekerezo baguha hita mbishyira mu bikorwa amba ni fresh cyane buriya ikintu cya mbere ntabwo ari ukugira amakuru ahubwo ni ugukoresha amakuru gukoresha amakuru ntabwo ikintu uranayibagirwa amakuru aranasaza koko wavuye icyangugu ejo bundi ya mpano arega sinzi ukuntu wowe ubifata ari icyangugu njyewe mfata nk'umunyamurenge mfata nk'impunzi mfata nk'umuntu utagira ahaba ibyo bintu bikuremo abanyamurenge ivugira ibintu ushaka byose ariko bikuremo abanyamurenge bareke reka tubareke ivugira ibyawe reka tubareke reka mvuge ibyanjye tuvuge uti mfata nk'impunzi ariko abanyamurenge nubaze muri ibi bintu komeza ukabaze tugende uzi impamvu ukwiye kumfata nk'impunzi se uzi impamvu ufite kumfata nk'impunzi yego wa mpunzi we ni uko njyewe ahantu hose najya yego nakisanisha naho none se uri impunzi mu gihugu cyawe ngo iyi ntabwo wimbaza ngo ntabwo ndi impunzi mu gihugu cyane wumvise egiserensi w'umushyikirano yaravuze ngo banyarwanda igihugu ntabwo mugikodesha ntabwo tugikodesha ariko hano aka gace ntuyemo cyangwa mbamo kano kanya ntabwo ari iwacu iyo bavuze iwanyu wumva iki iyo bavuze iwanyu wumva inkomoko kandi inkomoko yanjye ntayihari ugeze avuye ikivejuru we byumve ko inkomoko yanjye ntayihari irihe nyine kandi nyine naraje mbona ntayo ari kumva icyo kintu wowe urundi uri kubyumva ntabwo nabyo ibyo bintu bitumvikana keretse barabiciye muri bwo wabyumva inkomoko yawe ni iyihe rero inkomoko yanjye ntayihari depresi irakwisha wowe nabyumvishe utangiye kubyumva n'inkomoko yawe mero umubabarira uyu muhungu yarababaye wowe urava ko nta n'inkomoko ugira urumva atari ibibazo nta nkomoko ngira ntugira famiye yawe ibyo bintu wowe bifate gutyo ko nta nkomoko ngira inkomoko ugende wiga icyo bita inkomoko ntabwo bisaba kwiga ibyo bintu ubyumve nawe kandi ibyo ntabwo byansubiza mu ishuri ugiye kwiga inkomoko nimara kumenya inkomoko urasanga nawe nta niyo ufite ibyo bintu bijyamo wenyine yama ntubinjyanemo genda yifite wowe rero wayibuze ihangane winyira usiga inkingi ushaka inkomoko yawe ubinkuremo kabisa yego nta nkomoko yanjye nta nkomoko ngira ntayo ugira njye narenze mani ibintu by'amakarande narenze ibintu nk'ibyo narenze ibintu byo kwizirikaho ibintu nsanyemo na za karande z'iwanyu oya hari abantu inkomoko rega ishumikiye ku ki si ishumikiye kuri ibyo byose sekare dushyira mwana uzanyemo karande kuko n'imiziki ukora nkabona harimo akantu ka karande mutange kwizera ibintu by'amafu wa mwana we bishobora kuzagukoraho bino bintu yewe ntabwo njye njya muri mugini apu ibyo byumve neza kecyo nange twerere imbere nawe ndabona ibintu usigaye urimo na ibintu ndi kukubwira ko waje nawe utajya mu bapfumu wa mwana we wagiye mu bapfumu bigenze gute koko yama njyewe barakubwiye ngo urajya mu bapfumu ngo imizi ikitere banza ubyumve ibyo bintu by'abapfumu ni ibibeshyabeshyo yeee wavumbuye ibindi biruta abapfumu ibihe umuntu arivukira ahubwo kandi nta nkomoko agira umuntu jya umufata nk'umuntu avuga ku ibuye oya umuntu mufate bise ako gatekerezo nuko gakomeye ugasobanura ngo umenye ko ari keza gerageza ngira ugatekereza ugasobanura neza ngo watekereza wari utekereje ngo umuntu yego umuntu ujya umufata nyine nka ujya umureba umugarukirizaho yee aho gutya yee
Irene ni Irene umunyamako ugarukirizaho ubundi najyaga he abandi bajya kure bagiye ari n'abajya hanya ariko abandi bagiye cyane cyane bakanagera ku nkomoko niyo mpamvu ngomba no kubamenyesha ntayo ngira yego disi ntayo bande butyo ibi bintu ushabyaza fantasy yunywa wowe bizagukora ibiki ibintu usigaye nkwanko by'ibiki bituma wibagirwa inkomoko y'iwanyu suhuza papa na mama babwira uti ndi Kigali ndi gushaka amafaranga wowe ngiye papa na mama bantanze kugira Kigali uri kumva icyo kintu hey n'abantu bantanze kugira inaha uri kumva so rero ibyo bintu byo kubasuhuza ndabasuhuza se gute twahoranye babwira uti basi ntabwo bari kurondoma Oya ndayishima kandi ndi kugusobanurira buriya umuntu wikuye mu gitabo cy'inkomoko aba yarijyanye mu gitabo cy'ubugingo niho aba yanditse uyu ushatse uyu mushakishije uhita usanga ari umwana w'Imana nta kintu na kimwe cyamukoraho habe na gito ubu mbese niho nawe wiyandikishije umuntu ntabwo yari cyangwa gukoreho yabaguye ku ibuye kunguko zose yingwe oya ndeba gutya nurenzaho urahura n'inkobe nurenzaho wisemye waririmbye urizagwira uririmba umuntu ariyo ibyo yego ndirimba ndikwikubita ndirimba byuka yego ndirimba umwana na nyina ndirimba inkomyi cyo manzi ndirimba nyinshi ufite ingoma nyinshi zimaze kuba nyinshi ko nta bitaramo njya nkubonamo niyankomyi niyankomyi babona nkiza babona ukiri kuza sha kandi naraje kera babona nkiza mbese uyu muntu ntaza ngaze kandi uzi impamvu bo biyumvisha ko ndi kuva kure kandi kure ntahari mbese siko numva ibintu byose nabyo yama ibintu byose ntabyo kubera ko atari njye ubiyobora ariko ubiyobora byose abifite mu biganza byiwe niwe ugenda uhitamo ikinkwiye twiririmbire wowe uzabwira cyangwa indi yari yose ushaka kuko gitari kawe ubundi ibindi tube tubiretse uraje umbwire mu kanya ukuntu afashe imbere tugakubita hasi biriya bintu ubundi niwe muntu utegeka kubikora mu Rwanda niririmbire muruho nureba ubwoko icyo uri cyo none nibivuze igeno ryawe ubyizere ndagusabye ubyizere kandi rahahire mu rwango na gato kava kwiguye ibyo byizere ugabanye impungenge urizagwira shumu urizagwira urizagwira fungu urizagwira urizagwira shumu urizagwira umubona imbere cyane urizagwira shumu urizagwira urizagwira ifungu urizagwira urizagwira shumu urizagwira ako kantu karagoye umugisha uva ibwami rwose mbyemera uko ubutunzi bw'isi mbufata nk'akado kubona icyo kurya n'ibisaba imiteto ndacyari muto ndabizi nzakora ifoto ay haleluya ni wowe nizeye urabyumva ndi mu bibazo bya nyiramazu yeye niba ari isomo narimenye umunsi imodoka ipfira nyungwe niba ari ugucanganya nabikoreye nyabugogo burya umuruho nureba ubwoko icyo uri cyo none nibivuze igeno ryawe ubyizere ndagusabye ubyizere kandi rahahire mu rwango
nagato kava kwiguye ibyo byizere ugabanye impungenge uworizagwira we uworizagwira uworizagwira shumi uworizagwira uworizagwira we uworizagwira umubona imbere cyane ese geze nyungwe ngo imodoka arapfuye dutere iyo story byagenze gute muri nyungwe ibintu ageza nawe urimba mu ndirimbo zawe wisoma waremenye umunsi imodoka ipfura inyungwe byagenze bite rero ukuntu byagenze mbere na mbere iyo modoka yari rifuti wari wayiteze wari waparamiye yari za modoka za kera bitaga na tarakom zagendaga zanga zagendaga zipfa hanyuma nanjye yampfiriyeho nyine ndi muri urwo rugendo rwo kuva icyangugu nzi Kigali rero nari ndimo mbwira abantu ati wowe urantega inkomyi ibaza inkomyi nahuye nayo hagati muri nyungwe yapfiriye sinagira icyumba na Nyabugogo mageze ndahobagira sinagira icyumba wowe uri kuza untega inkomyi nageze aho uri uri kuza i Kigali mwageze muri nyungwe unatarakome ipfiramo hagati mu ishyamba ngeze na Nyabugogo uravuga uti napfuye ndapfuye ibyo nige nako nawe ntago wagira ubwoba unataka unatarakomirimo abantu benshi cyane ibintu abantu benshi ariko ukuntu narinje byari biteye ubwoba ngiye ukuntu ngiyewe narinje mvuyeho mu byari biteye ubwoba sinakubwiye ngo Mary na Viva ntanzi nahasi yego ngiyewe nabanaga n'abakuru banje nabashiki banje kandi ngiye nkumva kuba ndi kumwe nabo bitari byo nkwiye kuba ndi kumwe na Mary na Viva binsaba yuko ngiye mfata risk yo kuba cika nkaza kubareba wikoze umuntu atarako ndagenda ndatega mu gutega urumbi mpfiraho kandi nta muntu n'umwe nari ndi kumwe nawe unzi nari ndi umupeti na namutse nakigaruje mutayize narayigezemo nka kabiri nje muri nyungwe uravuga uti ngize imana ndacitse na Nyabugogo naho bagiriye ntazi ndacitse aka kanya sha narageze aho muba muje kuneje umutwe murasubwo mwantege iki mwabangamira nje ariko si mwabangamira ijwi ryanjye ibindimo yego fa kuba byansohotsemo birijyana birijyana pe ushobora kumbangamira ariko ntiwabangamira icyansohotsemo yego kuko mvugirwamo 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 gute se mane rero ibintu rero mvuga kenshi bushaka ngo mbige deep kandi abari ibintu birebire bifite ibindi bintu bishamikiyeho ibikuvugiramo ndabizi njye mvugirwamo mvugirwamo ni iki n'uwiteka akuvugira amate arankoresha ubone waririmbye ngo ndikwikubita ngo ni mukabeshya abantu reka nkubwire uwiteka n'uwite uwiteka muhora mubeshyara numva reka nkubwire ndikwikubita rero abantu bayumva nabi kandi ifite ikintu isobanuye ku buzima bw'abantu kandi kizima cyane abagirira umumaro ariko kubera ko abantu bo bumva ibyo bashaka kumva bakahita bumva ibintu uko bashaka kubyumva bagereranyije n'irari ryabo ririmba bagatuma umve kuntu ndi akabisha ririmba wicuranga ririmba udacuranga sakenda ubwo iniga yanjye yankorinze sakenda ubwo bebi wanjye yampostinze narindandi mubihaye inyobana n'ishuri ku gifuri cyanjye iniga zanjye zirajunjamye dore injunjamye nawunze abanzi ndi ku rwengero kuri suti y'abapapa b'abazayirwa dore nagoswe nambaye nka felakuti bo ni ibinyobwa biteretse ku meza uragotwa buri kanya ugasipinga ibyana biri freshi tuvimvira yuhu none umva hano noneho bakwiye kwita kabera aherutse kumbuzayo mabara sinajyaga numva ko nanjye byambaho nkayagara ndi kwikubita umutwe uri kundya ni mu mamazi ndi kwibabaza na bazuka yanze ni mu mamazi ndi kubarabura mu mutwe iyo byanze baguha amazi ndi kuba mukuru umutwe uri kundya ni mu mamazi kumva utarimo mbese ndi kwicuza yego mbese uwicuza aba yishimye mbese iyo ndirimbo ntabwo ari igishegu ni isomo
ariko byone namasomo nabonye video ku ntirimo amasomo ndega amasomo ayo bashanyije kubibuno ayo basutse ibintu birebirebire ndega amasomo haramba ngira ngo ariko ni kabantu ibisomo byirabura ibisomo byinzobe ya bega amasomo irene impamvu tuba twabigenje kuriya abantu bakunda ibintu biri negative ariko bwihishwa yego bakunda ibintu bibi bwihishwa bakunda kureba ibintu bihishe kandi bakabibona rero kugira ngo ubutumwa bwumvikane icyo ushatse urabashukisha kureba bumva yego ukabakubita ibyo bashaka kureba dore ko abanyarwanda bakunda kureba kurenze kumva ukabakubita ibyo bashaka kureba ukanacisha ubutumwa bwawe muki mu majwi kugira ngo basi bibagereho niyo ki niyo ki ibintu byabyeze neza bizagutunga nta rundi rwango uko ndi umunyabyaha reka nkubwirire ngende no mu bantu barenze irari we riserije wageze ku ihurizo narenze irari warenze irari ubu ntararukigira warari hazi nagaruka bihaga ahubwo ni byose ni magirirane ubu nawe ugomba kurarikirwa reke nibyo bajya bavuga ngo ibintu byawe ababivuze ni bande winjyanaho sibyo ubura nanga kugendera mu kigare yama bajyaga ko utaza ibyo kontinga abantu dore ejo muri sikati yaje hano aravuga ati nanga abantu banze bavuze ngo icara wige niba bavuga njye bivuze mbere nabo rero niba uvuze ngo bajya bavuga jya uvuga n'uwabivuze rero mu kigare njyewe reka mbivuge gutyo buri wese afite uko wowe yabyumvanye akundi uwanjye ntagasa nk'uwawe cyane basabate kwanjye ari inzobe komeza nuko biba bimeze ibintu byawe biragukurikira mana byanyabyo ibintu byawe biragukurikira reka rebyo wambariraho oya ibyo reka tureke kujyaho reka tugereke kujyaho twigumira aha cyane rero abantu bagira ikintu cyo kutihesha agaciro shaho muri bo cyane cyane abagabo shaho kandi buri iki cyubahiro cyabo cyicwa n'irari bagira sha kandi bakabaye bo guhagarara gutya bakavuga ngo ngiye guhitamo igikwiye cyane ukareba mu bantu ijana ugagera gutya ukihitamo icyawe apana bose kubagira abawe abawe se n'abawe wapi iyo myumvire n'iy'abami kandi ntibakiyobora uko biri niyo mpamvu warenze irari hari irari ririmo agasuzuguro kenshi wanze abagusuzugura shananga umuntu nsuzugura buri yitwaje ngo ni umukobwa yitwaje ngo ni mwiza ngo yitwaje inkomyi ye uzi ko hari umuntu witwaza ubwiza bwe kandi aricyo kizamwica vuga amagambo akomeye yama banga ukuri abantu ariko sinzi impamvu vuga amagambo akomeye abantu banga ukuri ngo birakomeye iyo uvuze ibintu mu mazina yabyo abantu bavuga ngo kuvuze amagambo akomeye kandi uvuze ukuri kubera iki bangiritse mu mutwe ikinyoma cyarabarenze urumva se ngo witwaze ubwiza bwawe kandi aribwo buza inkomyi yawe bwiza se bwakica umuntu gute reka nkubwirire ne karamenye neza amatwi yampa umukobwa mwiza yego abafite ibibazo sinabikubwira gute abafite ibibazo byinshi kuko sinakubwiye ngo abagabo bagira irari abamuciyeho bose yego bahita bamurarikira kandi ubusanga we ubwenge ubwiza afite butanganya n'ubwenge afite yego uri kumva ugasanga ntagafitemo akantu nawe ko kuvuga ngo reka mpagarare gutya nkore igikwiye ugasanga nawe noneho abantu babera abasazi rero bahita batangira gutagetinga amafaranga kandi ariya n'abagabo nabo baza bafite ute bari kubashukisha uri gushamadukira ikintu umuntu ari kuza gushukisha urumva se yakanga kukiguha araguye n'ubundi nibyo yateguye nibyo yaguteze nibyo yakubonyemo arahita yaguha nayaguha akwice mu mutwe agukorera ibyo agukorera akujyana hakujyana agukorera ibyo agukorera nyuma yaho rero sasa ntabwo ari we wenyine noneho muzagira ute muzagumana kuko hari undi uzahita uzana andi mafaranga arenzaye
uhita umuvaho uhita usanga umaze kuryamana n'abagabo 10 iyo umaze kuryamana n'abantu 10 uhita ubifata nk'ibintu byoroshye yego ku buryo no gushaka urugo bikunanira kubera iki bya bihe waciyemo nase kumva bitari inkomyi gira ushaka urakuze oya ngangire nshaka ndakuze koko ubwenge ufite nako bwakubuza gushaka amafaranga navuga amafaranga nabindi navuga umvaga ibihe wowe najyanga umugore inkomyi nako nge naza n'inkomyi amakuru sigaho bita inkomyi n'inkomyi warasaze wakoze ikigaro kitwa zirarazishya urumva kibasha nako aravuga ngo zirarazishya njyewe ntago ari byo bintu nakora ngiye no gukora ikiganiro banumva uri anko rwose uri tonto oya niko ndeba abantu ikintu gituma mvuga ibi byose se nkanarakara yego nuko suburagajwe niki uzi ikintu noneho kinandakaza kindi cyakabiri cyane cyane ninza discipline buri abantu babashaka buri reka nkubwira abantu bitiranya discipline na communication ugasanga umuntu ari kugutega discipline kubera ko akeneye kukwiba guteze uzi ko umuntu aza mu bintu byawe akahita gutangira kugugira ati ngiye bura ntabwo nkunda abantu batagira discipline kandi mu byukuri wewe uburyo mwanahuyemo wahise umubona ko ari indiscipline bwambere ukimukubita amaso ariko akahita kubwira ngo ntabwo nkunda abantu batagira discipline urumva ukuntu atangiye kukubwira ngo ucece kavuge avuge ukore urumva abo bantu barandakaza kuri revenue yo waba ufite miliyoni ijana ugiye kuma nakubwira ati ukazanga nakubwira ati banza unyubahira ikintu ugiye kumpera ayo mafaranga yego cyakoze uri umuntu w'umugabo yama kora warazanze hanyuma ntabwo nazanze ndi kuguha urugero wahita uzanga bibanza bibaye oya ndi nyine ari mu nzozi nyine ndi kugusobanurira kuko nawe byanze kunzajya kuzima ndi kukubwira nyine arenze kibazo yaziguhamo ugura iki we nakubwiye ngo kano kanya hari umuntu we wakubuze ngaguhe ibyo afite byose yigendere yego uzi ko yakubuze uwo muntu ngo aka ntawe ubaho yakuburiye hesha yarakubuze yitwa nde mu ntangire ngo nege ibintu nikorera hano kino kiganiro reka tugereranye ko kigiye kurebwa n'ibihumbi 10 ngiye kukubwira ukuntu noneho nizera kandi nzaguhamagara nkubwire ko ari byo yego 0 7 8 7 6 8 9 0 7 8 7 6 8 9 9 4 hari umuntu wari warambuze nzakubwira ko yamamagaye akaguha ibyo afite byose ibyo yange ibyo ntabwo ari unanabingenera kuko wese afite ubwo bushobozi arakoreshwa ku buryo ashobora no kubima nyuma y'igihe akavuga ati kuriya muntu namuhaye biriya bintu kubera iki yari yarakubuze kuko ari ryo geno nutuba udafite iyo myumvire wumve ko nawe uri inyuma y'abandi n'ubundi ndi inyuma y'abandi komahora mamaze igihe ngewe barambuze na nimero yange sinyapfa kuyitanga nsabiriza ntabwo ari ugusabiriza uko nguko ntabwo ari ugusabiriza ubuse kuri kubivuga mu mazina iyo tekinike ntabwo njya nyikoresha ubuse kuri kubivuga mu mazina koye iyo tekinike njya nyikoresha wowe kuri kubivuga mu mazina tekinike y'amaryogo ubundi kera ese cyangwa ubu haba karitsiye twa biryogo ko wavuga n'abaryogo areganse ariko ubundi babashi barabambwiye ngo nibo babi cyane ngo nibo babi cyane gute mushi usabiriza avuga ko bamubuze ngo bamuhe ngo noneho ndabonetse nimumengere mumereze ibyo mwaneganyirije ariko ye wahinze wahasi ibyetse cya mwana wanjye reka nkubwire rero Irene wowe iyi si irimo abantu bafite imyumvire itandukanye n'ukuntu dufata ibintu bitandukanye sibyo bintu uri kubyumva ni nayo mpamvu utakwiye kumbuza kuvuga icyo nshaka no gukora icyo nshaka kano kanya ushobora kuza hano
nkavuga inkomyi yego yanje akunongere kwita abagore abagore nibo batubyaye bari mu nkomyi inkomyi ni nyinshi cyane oya abagore abagore nuko bavuga nabi ntabwo ndi kubavuga nabi ndi kubavuga nabi se gute ahubwo ndi ku ndeka nkuburabure nari ndeka nkurabure kibazo giye wandabure se cyako numva komeza ndabure nabo bizagusaba ngo banze ubicemo komeza utumwanya ndabura Wajireka gutu wajireka nkiganiriza kuganiriza utari kuntega wendeka tugendane utangiye inyuma ngo tuzengurukaneho Charles ego yego ariko mu byukuri abantu simenye ndimo kugira ngo bagire imyumvire ngo itandukanye man umuntu uzubwenge ntazaje ahisha amaranga mutima ye yego niba ko kuzubwenge ufite ubwenge ntuzigire unangira umutima nge nabwiye ari umumotari wari untwaye ndamubwira tuzi ko kano kanya wowe umutima njyanama wanjye umbwiye ngo ninsimbuke ino moto nayisimbuka yego umutari ikibazo kiri umugenyi ese urota guhaye ikintu ngo ni ikibazo kiri umugenyi ubwo se simbuke moto igutwaye ariko bwari ibintu nkazabiri tuko atari byiza niyo mpamvu leta ifunga abantu bacuruza urumogi njyewe ntabwo nk'urumogi urikumva ntabwo mvuze kuri wari kubyo gihe warumweye usimbuka moto wumva wanze ubyumve naramubwiye ahita nawe ngo numva ari ikanze ndamubwira atari kwe nyisimbutse byanze bikunze nshobora gucika ukuboko ariko wowe wahita upfa yego wowe bipfa kuba byanjemo gusa ngo bikore hita mbikora kubera yuko sinakubyeye ngo nkorerwamo ntabwo njyewe njya ngira ikintu cyo kugira ngo gutye guteze gira gutye ntabwo njya ninangira niba amarangamutima yanjye niyo ki yanjye nimba amarangamutima akubwiye ngo simbuka moto wayisimbuka kano kanya amarangamutima yambwiye ambwira ngo Irene ntiwongere kugira ijambo na rimwe uvuga ureka avuge nabikora kubera yuko byanze bikunze waba ugiye kuvuga icy'umumaro yego ubu rero sinongera kuvuga ariko amarangamutima yanjye ambwiye arabimbwiye ngo ntice kuvuga ndemve mu maro uvuga wajya wasanga umpinduriye ubuzima wibifata utyo ikintu ngende ndi kushaka kugusobanurira ni ibyo bintu nyine abantu tujye twubaha amarangamutima yacu tudashyizemo ubwenge bwinshi kuko nidushyiramo ubwenge bwinshi tuzajya tunareba tuzajya dushaka no kujya mu bintu byinshi ufite indirimbo nshyashya yitwa bucura na videwo yayo ikomeje kurebwa cyane irarebwe irarebwe pe niyongere abantu ntibitaye ku mukobwa urimo akitinzemo neza hari abantu bahoze bambwira ngo video yanjye ngo irakennye ariko si ubwo kuki abantu bavuga kuri kuko kubabaza koko ntabwo kumbabaza nanjye nabasubije ngo noneho video ngiye kujya nihagarara ku giti nifatire ku giti gutya niririmbire kuko umuntu agenda uko angana nanone none se njye gukora ibintu ngenge Dubai nta mfite ubwo bushobozi umuntu abyumva nibigera naho mbura ya kamera bro ngenze ajya afata telefone yanjye nihagarara hano ban shooting nshyire kuri YouTube reka nkubwire ufite indirimbo ijana z'ama audio kuri DistroKid n'izina ry'Imana ntago waba ubayeho nk'imbwa ubuse wa mugani ujye gukora nk'ero scanner ari muri 155 none se bira nyine ukumva mubakire gusa muba miliyoneri muba miliyoneri amugani yampa umuntu agenda uko angana agenda uko angana kandi ariko ushimirira umukobwa yemeye kujya muri video adasukishije ibisuko mushimire buriya yaragufashije cyane ntabwo nari kubona se yo kumusukisha none ko cyangwa nayo ni creativity ibintu byose mushimire buriya umukobwa yaritanze buriya ufata kangana nawe none se tujye twakira uko turi mwana ibyo birenze hari umuntu wambwiye ngo inkoko itera inkoko itera iki ngo bijyanye ngo nuko witeresha hangana ubwo ni byo none se yasohorera ingana na voka ntabwo nkuko yatera igihingwa n'akavoka ntibibaho gute ujya mwakira uko mungana nibwo muzanishima ariko se sha mwabayeho
koko mudashaka kubaho. By the way, ni indirimbo nziza. Ni nziza. Ufite na melodie nziza cyane, uri umuhanga uzi gukompoza n'amamelodie ya fresh cyane. Ugiye nuko turirimbira ho gatoya, ubundi umbwire ahantu byagufatiye, ariko baduvanda ucuranga iyo ndirimbo. Yitwa Bucura. Yose ni cyangwa cyane irimbira gatero ka kabiri. Uhereye ni kubita verse ya mbere na gakalas. Cya nyine ukora uko ushaka nabwo narewe. Icyungu cy'umushaka uragigiruka gisanga. Na cyo kikaza uba uzuwe uzi kubona umuntu uza mu buzima akakwata ibyawe byose akabishima uba ukunzwe we ibyo umubwira byose ntaribi ibyo umubitsa byose ntabivuga yabigize ibyizerwa Angura mubwibone yabigize ibanga kuko nta utwumva yangiriye ibanga afite ukunda byumva yabigize ibanga kuko nta utwumva yangiriye ibanga afite ukunda byumva Sezerano ryanje n'ijuru rarikwiye naryo rarikwiye Sezerano ryanje n'ijuru rarikwiye naryo rarikwiye Nikabucura abiwabo bagakunda kubi nikabucura abiwabo bagafuhira bubi ibyo umubwira byose ntaribi ibyo umubitsa byose ntabivuga yabigize ibyizerwa ankura mubwibone yabigize ibanga kuko nta utwumva yangiriye ibanga afite ukunda byumva sezerano ryanjye n'ijuru rarikwiye naryo rarikwiye ni indirimbo ya mpano iri kuri YouTube channel ye yitwa Bucura indirimbo nziza ugende uyirebe mu commentaire Tiza byahatari kabisa. Apari no kubireba ufite na audio nziza pe. Ufite audio nziza, sound nziza. Je ndu umu artist man. Ariko ni umunyamatiko. Ntabwo ndu umunyamatiko. Nakumvishe impamvu. Ndakumvishe waremye impamvu kuri melody. Melody impamvu namuremye impamvu arasinziriye na ukuntu. Kaho. Reka mbivuge mu Kinyarwanda cyiza gutyo ntagiye guca ku ruhande. Arasinziriye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nibyo bintu navugaga nibyo ahubwa abantu ntago bo sinakubwiye ngo abantu bagira imitekerereze itandukanye nahoze ubwo nari mvuga buradumba arasinziriye mu buryo bumwe cyangwa ubundi wowe urareba ngiyewe uzi impamvu atambona ari kureba ahantu izuba ryamuritse ntago ari kureba ahantu izuba riri kugana riri gushaka kumurikira kwa kundi izuba zigiharaga gutya wiwe ari kureba ahantu izuba riri kumurika gusa ntago ari kureba ngo Ese izuba riri kugana he? Ese izuba ryo niryikaragarira muri kirandi. Icyo kintu ni cyatari kureba kandi azajya asanga ibyo bintu byose byarabaye ku bantu nkawe. Va mu mazuba nagenda nagaruka tubwira impamvu watinyutse kwataka melodie. Ibaze ko ngiye na melodie ntabwo kwe twanahura nako kwe twagana nako kwe twagira ute ariko bira bintu byose mba nabivuze nyine nk'umufana we. Oya nago uri umuhanzi mugenzi. Yariko umufana we, uziko Bruce Melody ngiyewe nabaye umufana we niga primaire. Icyo kintu uri kucyumva. Subiramo imiziki ye. None gute nta soni ugira? Kuki nta soni ngira? Uzi ngo nta soni ngira, nta soni ngira se ugira ngo ujya kukosora zana mu isoni. Urakosora umuntu utahaye akazi. Nta kazi namuhaye ariko byibura. Urakosora umuntu ufana. Uzi impamvu nkwiye kumukosora, impamvu ikintu none se reka nkubaze ikibazo. Byibura ngiye mfite n'amahirwe. Yo kubivuga akaza kubyumva
sibyo usiko ari nabantu babafana be babura hantu bavugira ibintu bye kandi bakamugira inama kantu ku kantu gatoya bura nta muntu utaku niribika ryaramagi niko bavuga iki niribika yego byari iki yego ongera isubireho iki nimbumvi nuvuza tari byo isubireho ariko byumvikanye kandi bitari kumvikana babyumvise cyo nshatse kuvuga basi reka ngufashe nizibika zaramaje nizibika zaramaje yego ngakomeza ibyo bintu rero ngiye ngamfite amahirwe kuba yabyumva simwanga nta nico mwanga dore wasabye melody ngo nagufashe agwekora bo musubiremo indirimbo yitwa ndi indirimbo nabimusabye reka nkubwize nokure reka nkubwize ntagarishaza ndamugiririshaza gute kandi uri amuntu ni munini reka nkubwire nta nubwo nabasha kubona ibintu muha sibyo ntago nabasha no gukora ibintu biri kuri standard y'Imana tujye tunavugisha ukuri ntago ibintu yantegeka ashobora no kutanyaka amafaranga yo kugira ngo mwishyure ariko ibintu yantegeka ntibyanangura nukumbye kintu gute ibintu nyine nategeye ku bwanje nana kisheta simbibone yakubwiye ati ndakwemeye ngadukore dukore nagenda mwibara atari kelemetura mwishyura elemetura mwishyura urishyura video urishyura promotion nkoresha ibintu byanje nabo barabibonyerega n'umuntu mukora kitavuga ati uyu mupeti ari kwishakisha kandi nange ntago mfite ariko nge ide ya melodie narayumvishe kuko naramubaje twahuye avuga ngo icyo yaravuze ngo ibaza ariko melodie koko ngo ngana nawe sha yarambwiye ati oya bibiye byo ni blague ni blague yego ariko za blague zo kuvuga ibi ni umuntu avuze arego umuvuze yarambwiye ati irandirimbo yitwa yamano irandirimbo yitwa ndi kwikubita ati urebye neza imeze nk'ikinya ntago imeze nk'ikina reka mubwire niba ari uko byumva ibyo bintu yatuma musuzugura kurusha yego ariko reka nkubwize n'ukuri yego ni papa wanjye ariko atanavuga ibyo bintu ngo bimeze nk'ikinya ntabwo bimeze nk'ikinya guhera ku munota wa mbere kugeza inarangiye ibyo bintu nabonye nanubwo ari na Bruce Melody uri kumubeshyera Bruce Melody ni umunyamuziki ibyo bintu ntiyanabitinyuka umuntu wabivuze ni Kenny manager we n'ubundi ntabwo melodi yatinyuka kuvuga icyo kintu akivuze namusuzugura twanahura nkamubwira ngo wowe nta muziki uzi ibeshya akavuga icyo kintu cyo kuvuga ngo indirimbo ngo ndi kwikubita gisa nk'ikinyi sha nahita mvuga ati ibyo bintu ahubwo ukorerwamo kandi nawe ukorerwamo ukorerwamo ibintu byanarikora wahita uvuga turi nkanjye byaranze ukorerwamo none rero banze kugufasha ngo umusubire mu ndirimbo uhitamo kubavuga nabi ntabwo kano kanya melodi ndi kumuvuga nabi nta nubwo nzigira muvuga nabi naramubwiye ngo umuntu ujya kuba umwami agira abana nta mwami utagira abana uwo mwami sabaho n'abana avuga ngo babiri aba yumva ibura se yarekeye kubyara ngaho najyane nabo abana babiri bahe aba bana yabyaye cyangwa kuvuga abanzi yazamuye ibyo reka ni umubyeyi arega mani wacu melodi umubyeyi wacu tujye tubyemera melodi ni munini tujye tubyemera ni umubyeyi wacu ariko ni umubyeyi nakubwiye ngo ntagazi kureba ngo izuba rigiye kurasira he niryo kosa rihari niryo kosa ryonyine ni umubyeyi ariko ufite umuga bwo kutabona ibyo wibivuga gutyo wibivuga gutyo none se uvuze ko atari kureba nabi sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda cyiza ngo abyumve neza ko nta mutima mubi mufitiye cyangwa ngo naki sinzi ukuntu nabivuga ngo abyumve ko nta rwango pe ahubwo ndi kuvuga reality nta rwango mfitiye melody habe na gatoya nta nubwo ari mubi anyemere ngo dukorane byaba ari byiza ariko kano kanya ndacyafite imyaka ine ntamukeneye utamukeneye ngame featuring impamvu nakoze na biriya bintu ngiye ni ugushaka promosiyo y'indirimbo yanjye ndi kwikubita nanamuhamagaye mbizi yuko Bruce Melody ataranabyemera kubyemera ndabizi ko nabikoze naravuze ati ibi bintu nkoze ni ukwikinira ni ukugira ngo nivide ko abanyarwanda bivugire nabonye bese banandika ngo nagiye ngo gukorana nawe ngo sigemba muri rebi imwe nawe numva abanyarwanda babivuze cyane ndavuga ati okay nimuvuge ariko nge nzi icyo ukuri nzi ko tari kubyemera wabikoze ubizi n'undi ko batabyemera ntago bari kubyemera nyine sibaze si abantu si bagenzi bacu si tuvuga ururimi rumwe si twahumetse ikirere kimwe baba kumbe nawe wari ikiniraga ntago byavamo urabizi pe ndabizi
nubu ngubu nuko wasoba karire bari mpamvu mushatse ukana umuvuga wa kandi ariko uzubwenge oya uzubwenge yama oya nago uzubwenge uzubwenge uzaje uzarushaka kana umuvuga wa kabi ariko indirimbo yese mvuge kenisoro oya nago avuga kenisoro mvuge juno se ndabira byo bipfuye mvuge konfise wapi mvuge okama se wapi abantu twambara inkweto zimwe wapi ariko yangisa suzuguja abantu ni mamwima ubwo ko koko niko abantu twambara nimero z'inkweto zimwe eh nibyo avugaga eh nibyo navugaga yangisisha kazi pe ubu yajya agira inkweto aha kenizo neza aha yamano koko bizatuma kenizo umu brand ambassador y'Infinix bamusuzugura aya njewe ni banini mane ni banini bano baji banje ni banini utanabyumva guke ni namahomi yanje ariko kucyuvuga melody nuko rizwa ariko nuko nzika ari cyo cyanyacyo eh sinakubyiye ngo gure ibintu hitemo cyanyacyo cyane cyane nakuvumbuye ubu rero nani kibazo ufite nkihese menye kuba wishakira amaramuko amaramuko kandi nyashakira kuyafite wa mugani eh rero ndajyashakira ku muntu udafite amaramuko dore umwatsa amafaranga ntiyayaguha cash nago yaya ariko byibuze umuvuzeho nago interview eh indirimbo yanjye kanigendera n'ezanzi ni koko n'ezanzi vuga se kuri Medi ndaba muvuga iki kwatajya subiza oya na Bruce Medi ni yatansubiza ngenzi kone nzi kabanyarwanda rega bahita babire bakahita bavuga uyu ni wowe ejo eh uyu ni wowe ejo eh rero ariko ntago bambona nka Medi abejo barabakera arena ego ariko reka nkubwire rero nanko ni dashya ari niyo zepfuba wa mugabo we ngiye reka nkubwire wa muhungu we simbikubwira ngiye njya mura mbikubwira nti wamfashije utanze nguhamagaye duhuriye mu biryogo nambaye ibirenge mvuye mu kiye durabyibuka umunsi wa mbere duhura uri kunyandikira nimero ku gapapuro kamabuye ya tijeri urabyibuka icyo gihe nibwo wanditseho nimero zawe hashira hafi amezi atanu ngiye ntaraguhamagara ndi gutegura ikintu nzakuzanira impande bura twahuye ntaramenya gitari neza ngo nyisanzureho neza byahise bimisomo byo kujya kwiga gitari neza kugira ngo nze nkore ikiganiro cyiza amezi atanu akuzikara ibyo koko uburaje ufite gitari ye wayimenye yifate ucuranga ko karirimbo kabakagaramenya hakoze kwa mugani jyampa wa mugani urakaze uri mu cyede cyo cyagiye cyageze nagubyibuka ko twahuye nanze birenge mu biryogo nakubwira nti nabonye ufasha abana bafite impano nange nzi kuririmba kwambwira ati ngaho ririmba indirimbo numve ndakuririmbira ivuga ngo zana telefone nsanga ntayo mfite tumbwira ati reka nkwandikire ku papuro hita nkazana bitukandika hita ngenda ndiza kongera kugwamugana ndakwibuza ngo niwa mupeti mwahuriye hehe mu biryo gwitu nankundira bituma ikiganiro icyo kiganiro nicyo cyanampinduriye ubuzima ubundi sasa rero umuntu waje utyo gushaka kumuha niwe se wanzanye kora kayama ririmba indirimbo cyo giye mu kiganiro ririmba icyo giye nicyo manzi oya ya indi yitwa ngo iki ati kimbe ni charezwe na nyina ati kimbe ni charezwe na nyina hari kintu kinsetsa kikanambabaza isiraganaye aho umubyeyi akana umwana we akamujugunya tini vision iterambere byabizanye kandi birengana niyo ngiyo nakuririmbije yego rero ibyo bintu byose kuba naraje gutyo ntago nizanye urumva narizanye wapi ntago nizanye ni nayo mpamvu ibintu burareka hafite umuntu afite abantu bafite ibibazo n'abantu bashaka kugirana ibibazo nanjye ndashinganye kandi cyane kibazo se ko ntawe ushaka kubigirana nawe ahubwo ushaka kubigirana nabo nzi mpamvu se bafashe ibyacu dukunda barabiceceka iki kivuga kinyerera baragicurika yiyi oye ye ati ntibashora hatunguka sinimba hatunguka nyine bigende bite
uzi impamvu nuko nyine babona hari igicucucucu sinakubwiye ngo ntago bazi kureba ahana izuba kiza cyazo kiyeza cyaho zikuhareba giye kandi nkwirega ahantu ndi mu bintu nzi ndi mu gihe nzi nta pressure mfite niyo bya nge ndi mu muhamagaro yego njewe niyo nabura ya video niyo nabura ya audio nafata gitari nka telefone yanje nkari coding indirimbo zose mfite nanditse ngashyira kuri YouTube nkategereza isaha y'Imana. Very nice. Akari mufite ugiye kwari kunuje nzapuringa hano. Nk'akantu kataranasoka. Kataranasoka. Ugasanga kigurutse imihanda kataranasoka tugikoza bizu tukaduka recording. Bera niko umuntu twayikubise. Kwakoze nzapuringa nakandi twumva. Njatangiye mbona ari njye nyirububasha ankura intege nke zanjye atangira kunyica kwaje byatangiye ari njye wicira urubanza amara intege nke zanjye atangira kunyica kwaje wakubwira yuko ndizwa nuko nkukunda ubugira ngo ndakuryarya iyo fonomye nutarayumva wakubwira yuko maze iminsi naryama ibyo kurya nakibibasha ubugira ngo ndakubwira simari ndi mu rukundo ndi mu nzozi aho runjyana nihungana icyakwere kuko rungana simari ndi mu rukundo ndi mu nzozi aho runjyana nihungana icyakwere kuko rungana Wow. Ako gatune kuri keza me. Je mbafite ibintu byinshi. Je mbafite ibintu byinshi. Nambu ufite ibintu bigukorera mu mugani. Bafite ibintu byinshi ahubwo mba mbona nyine ari rya zuba ribura nyine ngurinyakire ibintu byanje bibona kazozo. Ariko bigenda biza gake gake. Je nta kibazo mfite kubera yuko nta kintu ngiye mfite na kimwe. Nta nicyo nabaza famiye yanje. Ibintu byanje biri kora mana. Uyu ni umuhamagaro mana. Na kano kanya ngiye nk'uko indirimbo ya gospel wahita wumva yuko abandi bose bibeshya ibintu nyine ni muhamagara yego ahubwo ni igihe aribeshye nibo ntaza bari ariko nibyo nibyo rwose ngo ntaza ibyo ariko nibyo wakoze kuza rero nawe wakoze kumpamagara rwose urakagira imana n'amafaranga nawe ibi bintu byawe birakaba umugisha mwinshi birakayoborwe urakoze nyakugira imana yego kirava